Okay. Gusa ndasohoka, ndasohoka nangiza mite ndakingura mite nsohoka hanze. Ukimara gufungura, ngenda ahita nkakinga uko waje muje kureba umuntu. Utuzari uvuga ngo ugiye kukugira kwambara konti. Ko gushinga nanjye mbizira ko ndi nyiragashinga ihembe urankura. Ikintu cy'ingenzi rero hano ugomba kubabwira, ugomba kubabwira uti: "Mujyane ako gahungu kanyu ko gakene, ntabwo njye nabona, ariko mubanze mundebe." Mbuze iki? Mubanze mundebe. Mbuze murebe iki? n'ako gahungu kanyu, murabona ngiye duhuriye. Mbuze iki? Icyo ni ikintu cya kabiri. Reba kino gipangu ndi, ako gahungu kanyu namwe mwese ubwanyu. Kakigondera. Iki gipangu mwakigondera. Ahubwo reka mbabwire nyiracyo. Ubukene burabasa no mu mitima. Nyiracyo nabasanga mu minota mikeya. Uwitwa.